Indirimbo nshyashya ntisiye ngo abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe bavuga byumvise he niko Rwanda nyine turi kureba kariya yayo umuhanzi sinzamuhagarika nabamwicaye business bigenze none rero twiboneye umutumirwa utubwira ati umuhanzi yatugiriye neza akabiririmba kuri wowe kugira ngo umwana avuke yego ibyo bintu uvuga ngo nibyo zingiro ry'ubuzima umuntu niho Imana yamuhereye kurema undi nuko umugabo n'umugore bahura ingirangingo zabo zamara guhura akavamo umuntu yego niba ibyo bintu tubyita ibishego ubu ruva uratwe ni ncuri ijambo ngo bahura bakahe umukazana wanjye asaraho udakumva hari uburyo marakonta story nyine ntago nyira ari impare kana karamubwira ati wapinyera nubwo nagukunda buriye uzwira mu babanza gushyiraho dread njyewe nkunda ba star nubwo tutatukunda umuhanga wanjye abyumvisha avuga ati nkimanika. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits où vous vous situez. Ibihe byiza cyane turabashuje turabakunda tubashimira cyane uburyo mukomeje kugenda mukurikira ibiganiro tubakorera hanyuma twibutsa abandi batari bakora subscribe kuyikora hanyuma ikiganiro ku musozo numva cyakuryoheye kabisa ntiwibagirwe gusiga ugisharinze. Nitwa Jerry Mugwiza ingini Ingara TV. Murabyibuka ko ikiganiro duheruka gukorana ntago ari cyo duherukana gukora ariko mu minsi ishize nabakoreye ikiganiro kubijyanye n'izi ndirimbo ibintu byo abana bashaka kubona ku mateleviziyo ibyo abantu nyine bita ibishego. Kubera ko nakoze ikiganiro cya mbere kuri Facebook nkabona ni cyiza nkakimura kuri YouTube mbasomera ama commentaire nabazaniye abana hano barabaririmbira wumva ko izira ndirimbo zibari mu maraso. Ubu rero sinashizwe nazanye abatumirwa aba babiri ntere kuhera Jenda ndahera ku mudamu sorry uyu ni umubyeyi w'umwana umwe afite umwana w'imyaka 5 bakwita Samantha twa Samantha Joy Isonga niyo mazina ye ndamuzi neza nkaba mfite n'undi muntu hano we ni umupapa nanjye nitwa Nzagibwami Gapira Aristide nkaba ndi umuskuti ego ariko profession yanjye nkaba narize ibintu bya food science food and technology gutunganya ibiribwa n'ibinyobwa ku rwego rwa gihanga ariko nanone nkaba ndi umuntu ukunda kugira ikibazo cyose ngize njya kugishakura kuri internet cyangwa mu bitabo kugira ngo nsobanukirwe nasobanurira abandi kuko mu baskuti aho dukorera turabo bita abahugura assistant leader trainer aho twigisha abaskuti bafite imyaka 6 kugeza kuri 25 ndetse n'abakomiseri b'uturere. Aho ngaho nashakaga ko ashinga gati kubijyanye n'ibyo akora kuko nayo impamvu nahisemo ko mutumira hano kuko akora mu bintu bijyanye no guhugura urubyiruko. Ubwo rero niba akora mu guhugura urubyiruko abana narwo ya myaka 6 nkuko babwiye imyaka 6 kugeza kuri 25 ni hahandi ubana nabo bantu umunsi kundi kandi none ukamenya ukabagera ku mutima. Kuri ibintu bijyanye n'indirimbo rero ntago napfuye kumuhitamo kumutumira gusa nukuvuga ngo muri iyo kuri Facebook yanjye Jerry Mugwiza wahagerukamo ukabibona we igitekerezo yatanze niwe wenyine yatanze igitekerezo gitandukanye n'ibyo abandi bose bampaye. Abandi bose baravugaga bati namukubita umwana aririmbye ibishego namwegera nkamuganiriza nkamubwira ko ibyo bintu atari byiza nkamubuza kubivuga haza n'undi uvuga ati rwose ngiye namwereka yuko ibyo bintu ari ibyo abantu bananiranye. We niwe waje aravuga ati hoya uramusobanurira. Nkaba nsanzwe muzi muri gahunda yitwa Sinu Sinu bivuga ngo si ibishegu ni ubuzima, si ibishegu ni ubuzima. Aha aho ngaho rero niho ngira ngo ahita atangirira. Noneho utega amatwi uze kumubaza ikibazo nanjye ndatega amatwi nze kumubaza ikibazo. Ijambo ni iryawe. Murakoze njya gutekereza iyo gahunda ya Sinu
bivuga amagambo arambuye si ibishegu n'ubuzima, nuko kuva isi yaremwa usanga ibihugu hafi ya byose mu mico yabyo usanga iyo bavuze imibonano mpuzabitsina ku rwego rwose ari umuntu ukuze ari n'abatoya usanga bashaka kwifata ko ari ibishegu. Aho amadini yaziye byo banabyita ngo ni ibishitani. None ukibaza ukuntu ibyo bishitani niba Imana yaremye abantu bakunda uburyo ibyitwa ngo ni ibishitani, warangiza ukajya mu rusengero bitwaye aho kugira ngo bisige mu rugo. Niba ari ibishitani koko wagombye kujya mu rusengero bisize aho kugira ngo ugende mu rusengero bifite. Ntabwo ari bikwiye kwitwa ibishitani. Ahubwo icyo dukwiye gukora ni ukuvuga ngo niba dufite ikibazo koko kiri mu rubyiruko, kiri mu bantu bakuru, hariho approach ugomba gukora ukavuga uti ubundi iyo umwanza kwirukanka igihe kinini ukabona ahora aguteza ibibazo, kwirukanka uraberekana n'ukamwegera kugira ngo umenye neza icyo ashaka. Hari n'igihe ushobora gusanga ari umuntu uje akugirira neza umuhunga cyangwa yakugirira nabi akarushaho kugira ngo n'icyo kibazo gikemure. Niyo mpamvu navuze ni aho kugira ngo umwana wumve ari kuvuga bya bintu witonda ibishegu, byakwiye kuba ni ikintu we watinyaga kuvuga. None ugize Imana hari abahanzi babiririmbye, wagombye kubiheraho kugira ngo wa mwana we mubyeyi wajya kubitinya ubihere umubwira uti ibi n'ibi ibi n'ibi ibi n'ibi n'ibi byitwa gutya na gutya, kuko uko buri gihe urigenda umuhisha niko buri gihe azajya mu rungano rwe, icyo bita peer education ari nabyo dukora mu baskuti, aho abana babayoborana hagati yabo ariko bafite umuntu mukuru adult support ubafasha kugira ngo basobanukirwe ibyo batazi ariko babanje kurwana nabyo. Niyo mpamvu ya approach ya sinu si ibishegu n'ubuzima numvisha ari cyo kintu dushobora gukora, kuko ubona yuko n'abazungu abantu muri western abaranyamerika arabaki usanga bo uburyo bateye bamaze kugera ku rwego uvuga ururimi rw'igitsina uko bakita mu ndimi zabo bo ntabwo babyumva ko ari ikibazo. None ugasanga twebwe abanyarwanda abanyafurika kugira ngo ubyite amazina yabyo usanga ushaka kubitsinda, ahubwo wabivuga mu ndimi z'amahanga wo kuva biroroshye, ariko wabivuga iwanyu ukumva ari ibishego cyane rwose. Kuko nk'ubu nshobora kuvuga ngo clitoris, nkavuga ngo petite lèvre, nkavuga ngo grande lèvre, abazi urwo rurimi bari bita byumva, navuga penis, navuga bit, navuga boobs, navuga ibiki, ariko nyabigeza mu Kinyarwanda mana we. Ubu rero nge nari mfite approche yo gutekereza ko ari uburyo bwo kurandura ururimi rwacu. None urakoze uravuga uti abahanzi tugize Imana barabituririmbiye, ako kantu gashimangire ko dufite umuntu ukunda no kwensista cyane ku mbuga nkoranyambaga bamwita Isirabo Gakondo Wemeye ndongenda gushuje n'ubushize nagushuje, sinzi niba ujye ukurikirana ibiganiro byacu ariko reka ngusuhuze. Aravuga ati nyamuneka leta y'u Rwanda mudukize abo bantu baduhenera, mudukize barimo baratwicira abana. Isirabo Gakondo Wemeye ati mudukize barimo baratwicira abana. None nawe uraje uti abahanzi batugiriye neza baraturirimbira. Dani Vumbi Gare uriya ngo ni Queen Chati ubikora neza, akora akazi kose, abitwa ba Marina wowe ukiri mutoya ubwo wamagana ndi twana kwimye ijambo. Tunyuremo make muri make kuri zira ndirimbo ushobora no kwenda ari ukuntu ujye uzumva we kundusha. Nge hariyo numvishe rumvira nantangaje umuhanzi umwe ari kuvuga ngo ngivura ngo ndayigusha ngo shushanya uruziga nyonga ngo urabizi ngo niyo ndakunezeza bigati uranyurwa bigatindira ibyo ngibyo. Nongeye ikintu cyantangaje nukuntu umwana wanjye ejo bundi yaje arambwira ati wumvishe indirimbo nshyashya ntisiye ngo abakobwa bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe bavuga byumvise he niko Rwanda nyine turi kureramo abishyigikira ati tugize amahirwe barabituririmbiye gusa. Nk'umwana w'imyaka 5 nge ntago manuma ngo namusobanura gute nahira he namubwira se ngo ni bibi, televiziyo irabikina, radio zirabikina, ntago nibaza ngo nahira he mbura umwana w'imyaka 5 ngo iyo ndirimbo iririmba nimbi. Ariko n'ikintu naye nabonye ntago nabonye ibisambo twagiye
ntabwo nabibonye nyine ni ukuvuga ngo mwihangane ni za generation ari njyewe igihe nabyaraga nari ntaragira kapasite yo kurera uwo mbyaye nawe igihe abyariye ntaragira kapasite yo kurera ubwo rero ni ukuvuga ngo hari aho ugeranye imikazo zitari kasundi kariya yayo umuhanzi sinzamuhagarika naba mwicaye bizinesi bigenze none rero twiboneye umutumirwa utubwira ati umuhanzi yatugiriye neza akabiririmba kuri wowe kuba Dani Vumbi yaririmba igare kuba Queen Cha avuga ati unkorera akazi kose kuba Marina yamubwira ati wongera hari n'abajya bavuga ngo umubiri ku wundi sibyo hari n'abavuga n'uwo bavuze ngo abakobwa bafite ubushyuhe ubu bushyuhe donc tubifate gute ijambo ni iryawe rwose Gapira uduhe idonide njya gutekereza icyo ki approche ya Sino nanasuye ikigo cy'abayezuite kibagabaga Saint Ignace icyo kigo ikintu cyarangaje ni ukuvuga ngo nagiye kuri tableau d'affichage yabo mbonaho website yerekana education batanga kuko abayezuite ubundi ni umuryango w'abihaye Imana washinzwe na Ignace de Loyola yego Ignace de Loyola mbere kugira ngo abe umufurere no kugira ngo afate amasezerano ubundi yabanje kumusirika abanje gukora kariyeri militaire mu gihe cye muri Espagne no ku isi yose hari ikibazo cy'uko muri Eglise Catholique hari akavuyo nta guciye mu ijambo hari muri kangahe mu myaka y'1500 ngira ngo nibwo nicyo gihe yabayeho wow noneho mu gihe hari akavuyo we yifuza yuko yashinga ordre ubundi mu bakatolike kugira ngo ashinge ordre cyangwa umabikira abapadiri abafurere nuko hari ikintu babona kiri gufa muri institution we akandika uko yumva yabikora n'icyaje gukemura noneho we agira ngo azane umurongo ngira ngo ababizi papa dufite ubu ngubu Papa François niwe muyezuiti ura mupapa ndamwemera cyane umva niwe mupapa nemeye nuhanganda bibabwiye naramwemeye avuga ibintu akabivuga uko biri aho ugasanga abatabizi baratangira kumusarana ariko afite ukuntu arimo kuzanira umucyo isi kabisa Pape Francis nubwo wenda iki kiganiro utazakibona ariko coup de chapeau vraiment Kristo yazakuzwe nge ndaza kugarukira Imana noneho ibyo bintu maze kubibona hazaho n'ikindi cya kabiri hari proverbe nyafurika ivuga ngo on n'est pas enfant de son père et de sa mère on est enfant de son époque umuntu ntabwo ari umwana ntabwo abyarwa n'ababyeyi bese na nyina ahubwo abyarwa n'igihe akuriyemo tubigerekerereje nibyo bajya bavuga ngo ntabwo mitagira bubu ntango mitagira bu yes bivuga ngo rero natwe ibihe turimo tugomba kujyana nabyo kuko ubona ko turi no muri mondialisation abahanzi tugira baba bigana ibyo hanze ubushize mu kiganiro cya Youth Connect cyabereye kuri Kigali Arena babajije Pato Ranking wo muri Nigeria bati kuki utarimba politike ukaririmba urukundo yarabasubije ati ngewe ndirimba ibicuruzwa yes by'abantu bagura ndi n'umucuruzi ndamutse n'ibyo politike icyambere nawe ngiye mu kazi k'abandi bantu ngiye muva mu byo ashinzwe atari politike ikindi nakuriye mu mujyi wa Lagos aho ubukode inzu twabagamo twarihaga amadolari 5 ariko kubera ko twara abakene ayo mafaranga ntabwo twayabonaga nabaye ngombwa yuko njya mu kumuhanda kujya gucuruza amazi niyo mpamvu ndirimba urukundo ibyo ndirimba nkabiririmba kugira ngo ababikunda nibyo bakeneye nibyo bashaka kugura yes natwe rero abahanzi bacu tugira nabi epoque nabi iki gihe aririmbye ibyo wumva biri seriye ibyo uwe ushaka kumva izandi ya message za barugamba za message z'impara za message za referos nta wabyumva urungano rwabo nta wabyumva yes ariko iyi si turimo niko imeze niyo mondialisation nibyo bagomba gukora none ngarutse kuri ya Sino yacu rero si ibishegu ni ubuzima si ibishegu ni ubuzima yego none nk'umuntu wize biochimie muri secondaire
mu wa gatanu twigagamo isomo rya reproduction muri biology. Niba umuntu tuzi yuko uburyo avuka ari uko umugabo n'umugore bahura kugira ngo umwana avuke, yego, ibyo bintu uvuga ngo nibyo zingiro ry'ubuzima. Umuntu niho Imana yamuhereye kurema undi, nuko umugabo n'umugore bahura, ingirangingo zabo zamara guhura akavamo umuntu. yego, Niba ibyo bintu tubyita ibishego, ubu ruvuga natwe ncuri ijambo natwe ko turabashego, ubwo twatubaye abashego niba twemera yuko aho umuntu aturuka tubyita ibishego. ari ibishego. Nuvuga ngo rero igihe kirageze kugira ngo wa mwana niwumva ari kuririmba ibintu, wowe nujya kumubeshya, ngira ngo uribuka ko Jane namubwiye ngo comment ushyizeho hari ibyo tujye twibeshya ko abana batumva, ariko abana bagira icyo bita logique. Numubwira interuro irimo contradiction, wari umubyeyi wari umurezi we wa mbere, nta kizira azongera kugirira, ahubwo azajya ajya gushaka andi makuru muri peer education, abaze bagenzi be bamubwira ibitari byo, kandi we mubyeyi murezi wa mbere ari bagomba kumubwira. Waranze kubimusobanurira. Noneho abayezuite uburyo babivuga, aha tugarutse kuri Saint Nyasenye, none ngiye ngaruke kuri abayezuite rero ukuntu babivuga, bavuga yuko hari uburyo akwigisha umwana bitewe na etape ageze mu myaka agezemo kugeza abaye umuntu mukuru, kuko ubundi muri psychologie ari byo usoma hano muri kino gitabo yego, cyakozwe na Pierre Daco. aha arya watubwiye ko ari cyo muri cyanditswe muri 1960. Ni umuntu ukomeye cyane w'umupsychologue akaba n'umusikanaliste w'umufaransa, Pierre Daco. Muri kino gitabo usangamo yuko kuva kera iyo twagiraga abantu bagiraga ibibazo by'imitekerereze ari igira umuntu, icyo abazungu bakoraga bavuga ko hanzwe n'amashitani, bakujyana mu bihaye Imana bakagusengera, byakavuga hahatwa inkoni ukazirikwa n'iminyururu. Ariko aho ubumenyi muntu n'imitekerereze ya muntu yaziye, baje gusanga uko uzitwara kose, ari imitekerereze, ari imibonano mpuzabitsina uzagira, ari n'ibindi byose uzakora mu buzima bwawe bwite, byose bizaterwa n'uko hari ubusore bwawe, hari ubwana bwawe wangiye, hari development yapfuye. yego, iyo ugeze ku cyo bita complexe de Oedipe, aho bavugamo yuko haba kurozoma, umwana w'umuhungu agakunda nyina, umukobwa agakunda se, biza no mu mibereho isanzwe kugeza aho ubu mwana w'umuhungu aramutse ashatse kugira ikintu akenera mu rugo, aca kuri nyina kugira ngo abwire se, n'umukobwa iyo ashaka kugira ikintu abaza mu rugo aca kuri se kugira ngo abwire nyina. Ibyo ni ibintu byikora. yego, Noneho iyo complexe de Oedipe iba igomba kuba develope guturuka umwana akuze, ari mutoya kugeza akuze. Iyo rero adakuze icyo kintu agikora, habaho ingaruka zizavuka mu gihe we bwite, mu gihe azajya gutangira gushaka uwo bazabana. Ibyo bikaba mu mikurire ya buri gihe. Ndatanga urugero, nubwo rimwe na rimwe tujya tuvuga ngo kuko itanga ibintu bya kera n'iki, impamvu ni uko utarebeye ku bya kera, ubundi perezida turimo ibigengwa n'ibyabaye kera, noneho iyo perezida nayo ikubaka ibyejo hazaza. Yego, icyo ndacyemera kabisa, kuko hari abavuga ko hari umuntu witwa George Santayana, ku irimbi ry'ahantu bashyinguye abantu bapfuye muri Deuxième Guerre mondiale, ukinjiramo handitseho ngo Marera Sori qui ignore l'histoire risque de la répéter. Uvuga ngo umuntu ushaka uzirengagiza amateka ashiduka yasubiyemo. Yego, niko bimeze kabisa. Icyo kintu rero niba dufite ibyo bibazo muri uru Rwanda no muri Afurika hose, nk'Abanyakenya nabo twaraganiriye muri Kenya tugira icyo bita East Africa Intercultural Education Competition y'abaskuti. Abanyakenya nabo batubwiye yuko bafite ibibazo by'uburyo bakwigisha sexualité mu bana muri communauté yabo baskuti imyaka 6 kugera ku 25. Aho ngaho rero niho ngaruka none mvuga nti wa muti wabo wo kuvuga ngo twicare hamwe, kuko no mu Burayi icyo kintu bagitekerejeho bakabona ko hari ikibazo cyabayeho tutarajya bakabyiga.
kugira ngo natwe dushakire umuti tuvutire umuti kuko nidukomeza kubigira ibishitani kubigira ibishego ntabwo ikibazo turajya mu mizi yacyo birabo ari uguharira urwiri kugira ngo rucukure tutarajya ku miti. Hari aho wavuze uti bari abantu bafitiye akamaro sosiyete ahubwo baba bagufunguriye amayira bya bindi watinye kubasha kuganiriza umwana ukabona aho uhera noneho bimubwira. Nta kibazo uragira kuko twakuniganye ijambo. Ntacyo ndagira. Nukigira utubwire. Nge rero noneho ubu ngubu ikibazo nifitiye. Sibyo? Mu minsi ishize nakoze ikiganiro sinzi niba mwarakibonye nta nubwo nibuka naho nabivugiye kuko mvugira henshi. Nakoze niba nabivugiye kuri radio niba ari ibiki reka mbyibute reka kuko mbyibuka neza bari byo mvuga sinibuka aho nabivugiye. Uko kuntu umwana w'umukobwa n'uw'umuhungu twana dutoya 5 ans 6 ans batangiye primaire bagira gutyo ugasanga turimo turakundana. Nigeze mvuga ko bon ni kwa kundi umuntu agira nka inspiration cyangwa se ugafata umwanya ugatekereza ku kintu kuko njya mfata umwanya nkakora meditation kandi medita umwanya munini nshobora kumedita amasaha. Aba bana bacu kuko ngiye buriya navuga ko nagize ikibazo kinkubita shoke none ntangira kukiga ariko cyamaze kungeraho. Ndavuga nti kuki umwana wanjye byamubaho gutya kuki byagenda gutya numva ntago mbyumva. Nibwo nafashe umwanya njya kwiyigaho none muri kwa kwiyigaho kwa kwiga kuri aba bana batoya kuko utaribwa ntarinda kandi umaze kwiga wiga kurinda sibyo. Niho natangiye ndavuga noneho aba muri inyuma sasa bitenda bigenzana. Ndavuga nti wagereka abana b'imyaka 3 5 6 7 bagakundana cyane ko bagize nibyo bakorana bya bindi byo gukina iby'abana wajya bareka bakikundanira ko nundi ntawe bayenda kugira ngo aze gusohorera mu wundi bebe byavamo inda wagereka bakikundanira. Naje kubiganiriza umuntu umwe arambwira ati uri umusazi inise gute ati uwo mwana watangira mu nkundo afite imyaka 6 wazamukizwa n'icyo agize 15 ntoya nahubwo buriya ashobora kuba agira 15 akagira iyo karanse kuko atigeze abibona yabihubukiramo n'umubiri we watangiye gukora n'imisemburo byose akabarasana. Nuko nabitekereje nta handi nabisomye ntaki ni kwa kugerageza gukurura kwihuza n'isanzure noneho nkagenda nshyira mu jisho rya gatatu nkavuga ni aba bana watangira kubareka bakajya bajya mu rukundo. Wowe ubibona uti utwana tw'imyaka 6 7 8 tubareke bakundane? Aho ngaho uko abahanga bisobanura ndajya kuri kukerekeye bwabo rero nakubwiraga bw'aba Jesuite. Iyo urebye uburyo iki kibazo bagikemura baravuga bati niba umwana wawe agiye muri gardienne yego ufite akana k'agahungu yego kagiye muri gardienne yaba ya mbere yaba ya kabiri yaba ya gatatu we mubyeyi muri kwa gukurikirana uburere bwa mwana wawe uba ugomba kumenya kwa kundi muri gusangira ese mu rugo ku ishuri ngira inshuti zawe niba ari umuhungu azakubwira aho bakinana avuga ati nkina na Cedric nkina na Papi niba ari umwinjira no mazuti se nta bakobwa se nabo umaze kubona mu ishuri ryanyu uducuti twawe akubwira wenda nkunda Cynthia wenda nkunda na Mami agahungu k'imyaka 7 kakubwa ko gakunda Cynthia kakana akubwira ati iminyafu myinshi cyane nubango kugiye cyacu twega twiga muri primaire na twaturetera twari twandikirana aye bagufatsimba iyo bakagufatana cyangwa gatandika hasi ngo numara kugasoma gace cyangwa tugatwika bivuga ngo rero iyo dukuriye muri iyo tabu yo kuvuga yuko kwandikirana n'umuntu mutandukanyije igitsina akaretere biba biri kwica development yawe. Ahubwo nje nanjye abantu mise mpibaza wowe utangiye kubaza umwana w'imyaka 6 niba afite udushuti mu gihe twe twakuze hubwo wandika akaba ari umuganuka bivuga uti numara kugasoma gace muri make hari ahantu ntago twahapfiriye buriya. No kuvuga ngo natwe ingaruka dufite muri iyi minsi kuba dufite abantu b'abasaza bari kujya kwangiza abana izo ni ingaruka z'uburere bubi babonye kuko ako bakuze bazi ko byo ntari bishitani nibyo bitaro turudaje ubwo iyo rero turudaje padoro turu pado pardon noneho aho wabihuza nanone nuko ibyo navugaga by'abo bana iyo bigezaho kugira ngo ya develop ibe noneho ukora ku buryo muri cya gihe abaye inama y'ababyeyi
urebe uburyo wegera ababyeyi baba wa mwana bafitanye relation ubwo ni ba mwana wawe rega niba ari wa mwana uri gutegura ariko kujya kubitegura ni ukugira ngo ubake development y'abana banyu ari bavuga babyaye umukobwa n'abandi babyaye umuhungu kugira ngo babone yuko bagomba kuzamuka buhoro buhoro. Ntabwo navuze yuko ugomba gukora ku buryo umubwira uti oya ujya oya buri wese afite etape agenda akora. Noneho reka nkwereke ukuntu abanyarwanda ari abanyabwenge. Uzi ko nakuze mama wanje na mama wa kandi gahungu bahura umukazana wanjye asaraho udakumva hari uburyo mama wanje na mama wa ariko umuhungu twakoranye harya n'indera niba ari Amani bari ni Amani hari Amani hari indera ntago mbibuka urumva abantu bo mu myaka 5-6 ariko ba mama barahura gukumva baravugana ngo umuhungu wanjye saraho umukwe wanjye saraho umukazana wanjye araho bivuze ngo hari uburyo abanyarwanda iki kintu banacyumvaga memsi iki gitabo bakubwiye ko cyanditswe mu 1960 bitewe n'iko cyanditswe mu 1960 mvuga ngo ibibazo bahuye nabyo navuga ko ndubwo byabazutaguje muri za 20 mu za 1900 aho ngaho baravuga bati tugomba kubishakira ibisubizo abantu bakamenya ukuntu babana n'ibishegu nibyo turimo twita ibishegu twebwe ubu umvise Saint Ignace wo mu cya 500 wavuze ati turera abana tubabwiza ukuri apana kubahisha no kubabeshya muri make buriya ushyize muri commentaire uratubwira ubona u Rwanda kubijyanye n'imyigishirize y'imibanire mu bijyanye n'ihuzabitsina n'ibyigishwa mu bijyanye n'imyororokere ubona dushaka kuba tori nko mu mwaka wa kangahe ese koko turi muri 2020 iki kibazo impamvu nyikubajije ubushize nawe wabwiye nti ibibazo nyogokuru yagize n'ibibazo mama yagize nibyo bibazo nagize muri navutse mu 70 nibyo bibazo nanjye nagize muri za 90 bigeze muri 2010 umwana wanjye arabigira ese tubirekera aho ngaho no mu 2020 umwana muri 2030 nakanga umwana umwuzukuruza wanjye nawe azabigire umwuzukuru wanjye azabigire urumva ko ari ibigeneration bingahe banyarwanda nshuti zanjye abakunda critical thinking tubigenze dute ese umwana yandikira undi dufata igiti tumukubite Mungu wawe ni yandikira umukobwa uzabyifata muti reka twumve igitekerezo ahubwo ejo bundi naramubonye barakana kanu hirya yakuze yitwa ngo ni ari Fabiola agakojeje iby'urukundo ngiye numvaga barakonta story nyine ntago nyira ari impari kana karambwira ati bapinye nubwo nagukunda buri uzbwira mama banza gushyiraho dread ngewe nkunda ba star nubwo tutatukunda umuhanga wajya abyumisha avuga ati nkimanika rero timucakira ubwo ngewe nimanike ariko nshaka kujya kwimanika ku giti ngo kubera ko Fabiola mwanzi sha ngiye narabyumishe numva ngiye kujya gushaka Fabiola mumazani urabenga umwana wanjye kuko umuzizi iki ni rero dushaka tuzimushyiriraho tumushakire perike ya ari kumukundi ngaho nyumvira wabyifata mute cyangwa reka twumve ngiye kuko nanjye ubu ngubu ndumva nabaye mbise ngo mu kamashu none se ngiye ibyo ngibyo narinzi ko mubibamo yumvire rero no kuvuga ngo noneho umuhungu we nawe yatangiye gutereta abakobwa batangiye kumuha exigence banziye gushyiraho dread nyembone ngo kundi none uyu nawe ati niba ari dread turazishyira ariko yo kwanga umwana wanjye urabyumva no kuvuga ngo ngaho ni ya development twavuze kugiye cyacu ntabwo ari kumbira ibya dread ntabwo ari nziza ntabwo rero nzarenganya umwana uyu munsi ko ashaka yuko mugenzi ashyiraho dread nuko warenganya wabugire yuko agiye gutera mu bunyabungo nta karakini ko bafite adafite cyari icyo gihe yego cyangwa yuko atigeze akora itumanaho akoresha ingoma yuko atigeze akoresha motoro kuki atafashe telefone kuki afata ariko umva nagiye ahantu bita ku Kivumu cya Rwabugira uzahariho ahantu bita Irubare hejuru muri Uganda ariko ni mu majyepfo ya Uganda ariko nyine uragenda ukaruha sibyo tekereza umukoboyi wavaga hano mu Rwanda agakandagira n'igitsi mpaka aho hantu nahagenda ruha walahi mpasa nyine ku kigabiro cya Rwabugira niko bakita tubwire njewe ntago mfite ikibazo cyo kumenya niba umukobwa ashaka dread cyane niba ari biki ashyigikira urukundo rw'umuhungu we nako gakobwa Fabiola uko ngiye mbyumva iki yakombye gukora nk'umubyeyi no guherekeza umwana akamuherekeza ati uwo icyo mama wa Jordan agomba gukora ni ukwegera umubyeyi wa Fabiola
bakagira uko babyumva kimwe bakabiganiraho ibyo abana babo barimo bya bintu by'abana twazukora ibyo gukina by'abana n'iki kuko biriya byose icyo bibyara n'iki burya umwana w'umuhungu akura yumva iyo isa atunze imodoka nawe ariyaranja akavuga ati nzashaka akakarito kavuyemo ibintu n'ibi kavuyemo inyanya nanjye nkoremo imodoka bajya babikora hano kubera ko abona ko umugabo ahari hose atwara amakwasiteri abatwara iki bose ni abagabo nawe